We, nari nizeye ukuntu kiriya gikobwa kigiye kuma ku mafaranga, none nyumvira miliyoni 20. Nkora ibishoboka byose, izi miliyoni ngomba gukuraho miliyoni 5. Ntabwo kiriya cyana wagifatishije ra? Kiriya cyana nta cyari. Ntabwo cyari kunkorera. Bakora nk'abahungu sha, bakora nk'abahungu kabisa. Ewa. Yari mubi mwana, ese ubwo umwana nk'uriya urumva yacika? Icyarananiye neza neza. Urebye kiriya cyana ukuntu ari cyo, umubyeyi wakiriye wowe ntiwabyumva. Ngaho se kibwire kigutemo, dore twone twari ngiriya mani dufate. Wowe ntabwo. Cyana ni bimwe byawe, ni bimwe byawe by'umuntu. Ntabwo uzi kiba cyanyibesheje, urumva? Ibaze kwe, ibaze. Maze kushonesha projet rwarahaye iwabo bagiye kugira ngo miliyoni 20. Cyahise kimbwira ngo uzahita ujya muri ghetto ya dani, gishaka no kungurira ikarakari, nagendaga n'amaguru mani. Bari abanyakigali ndabazi direct, tugahita tuba nk'abanzi, nk'abantu bataziranye kabisa. Uzi noneho umupeti n'uriya mwana. Abantu bataziranye bro, ndabazi, ndabazi, ndabazi man. Wowe reka mwereke. Ndabazi. Reka mwereke kumpa amafaranga rero. Umva. Ndabazi sha. Ngomba kumutetereka nkamukuraho nka miliyoni 10, urumva? Kubera se uriya mukobwa nyine yarapfuye. Se noneho byagenze utera, byagenze uko? Ese uriya mukobwa yarapfuye. Mbese man. Noneho amaze amaze gupfa gupfa mubwiye. Amaze gupfa yahise amusigira ngo miliyoni 20 kuri konti. Urabona nani abantu benshi uzaba washashe. Sure. Urabona nani abantu benshi. Oh. Ubundi mba nkubwire buriya Imana yaravuze ngo abazakiri bafite contrôle, urumva? Ngo abazakiri bafite contrôle. Ubu nanjye wasanga yaranteganyirije ati: "Wowe uzakira amafaranga uyakuye kuri uyu mukobwa." Tushote, ongera ukine, ongera ukine, urumva? Noneho kanywereke, ngiye kwishyura gym, urumva? Ngiye gukora ikintu bita umubiri. Umubiri warashizemo toto, warashizemo. Ngiye gukora ikintu bita umubiri bya danger ku buryo tushote, tushote, tushote. Karagiye. Kamwereke, kamwereke hano. Ya. Nagiye man, ntabwo akina bya rukundo. Si tushote se? Bose byagenze. Kanyamubwire. Ibintu si ibyawe. Ibintu si ibyawe bro. Umva, tugiye gushyiraho bitanu bitanu. Ibi bintu si ibyawe. Tugiye gushyiraho bitanu bitanu. Ongera ukine, ongera ukine. Bitanu bitanu. Utsinda iyi game ni bitanu bitanu, sibyo? Ariko ndakubwiza ukuri, uriya mwana agiye gutuma nkora ikintu bita body. Ngiye gukora icyo bita umubiri, urumva? Ubu hose nzajya ndaca. Wa muhungu wanjye aryoha aryoha. Wa muhungu wanjye. Buriya miliyoni 10 namaze kuzibarira. Icyo nakubwiye cyo, uranyinjiriza. Uranyinjiriza. Ubu se wari winjiza wowe? Maze kugutereramo baro. Ese urayinjije? Bavuze ko utsinda iyi game ari bitanu bitanu. Bitanu ndabishyiraho. Nawe kina. Bitanu bigenda bishyiraho. Ubona ko wari wanjijishije, wari wanjijishije mu magambo. Oya, iyi game ndayitsinda. None se ubwo singiye kugutera tusho? Aya. Wabonye? Ayisa. Wabonye? Narasetinze, iriya ndahita nyinjiza, iyi ndahita nyinjiza. Rero iki namwigisha billard, rero muravuga ngo muzi billard. Umwana wa maboko agiye kumenamo icyo bita ifunguro. Ab'i Kigali turabazi, uhu, muzamenya ko twasangiye akabisi n'agahiye. Urabona? Rero ndakubwira, dukora ibyo tuzi. Urandangije man, urandangije. Akajya nakubwira ati iyi game ngomba kuyitsinda murume murume. Cyakoze, cyakoze. Sha. Ariko ntabwo wawinjiza, iyi ndayitsinda. Ibironda mugira wagira mwaboheye bya biti njya numva ngo Do. icyangugu muhobera. Do, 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 do. Reba sha, ibironda bagira abahungu wagira baba barahobeye bya biti irume. We. Arangwa yinjizemo, yinjizemo. Ah, kajya kwinjizemo man. Ah, ndwaye amahirwe. Soke ni man, naza ashyiremo ibyo. Naze kanywere byeri yuko na Bitanu byanjye reka mbiguhe. Bibe. Ubu urabiriye nyine. Naho ubundi man, njyewe ndababwira. Bitanu, bitanu ntabwo ndasindira gusa, ntabwo. Nibaze bashyiremo n'indi nguhereze Wowe amafaranga. We n'ikimenyetso ari aya mafaranga ayisubiza, wari wabimenye, funga imwe, funga imwe. We nakubwiye ngo Yewe, hano wari wayimenye. Ese Uze umukobwa uri gufata miliyoni 20. Nta nako mafaranga turya, nta nako mafaranga turya sha, nta mikino ibera muri Kigali man. Yora yora. Halo. Yego ye. Ni fresh, ni fresh. Wahageze? Uzi ko njyewe nazindutse man, ndahari njyewe nahageze, nari ndi gukina ka billard. Reka soke nkurebe, reka soke nkurebe. Sawa. Wowe, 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 wowe. Noneho kamubwire. Wowe Surebe iyi projet ngiyemo. Zana amafaranga, zana amafaranga turye man. Iyi projet ngiyemo, uzi amafaranga arimo? Reka nze nkwereke aho. Zana amafaranga si. Waryaga bitanu ugaserebura ngo wariye bitanu. Ubu se uzarya 20 cyangwa 100? Tugiye kujya dushira 100. Yewe, billard kugira unyimenye kandi amafaranga man. Wowe wibuka icupa ryanjye gusa, wibuka icupa ryanjye gusa. Man, ngiye kuzana inote y'100 njye nkushetera 100. Wowe zana. Game imwe, inote y'100. Ufite amafaranga? Do, se amafaranga yarabuze man? Basi. Muri Kigali, muri Kigali turakora man. Nagiye bro. Nagiye bro. Umva, kuba muri Kigali ntuzarya ubusa bro sha. Wowe, bitanu zana nkwereke, hano muri Kigali tugira imikino, abavana tubaturitse, tubaturitse. Asaba kugira ngo kera ibyo bazanye. Bimeze gute se? Neza. Biragenda se? Biragenda ni ukiyoboka. Yeah. Amakuru y'iminsi? Amakuru ni meza. Ah, sha, warabuze kabisa. Hari haciye iminsi mwana. Byagendaga. Byagendaga kiretse akazi kenshi usanga kariko karadufatira iminsi. Okay. None se sanze hano nari ndi kumwe n'abasangirangendo umpamagaye, nari nibagiwe n'isaha twahaye. Najyaga tuganire nyine kuri ya projet wambwiraga y'ukuntu banki yanyu itanga ubwishingizi, sibyo, n'ukuntu ubwizigame bw'abantu bigenda. Ndavuga ati waguhamagara tugaciringa ukuntu nabona nka miliyoni 10 muri banki yanyu, kubera ko ngewe mfite projet ndende cyane utakumva. Nshaka kujya njya kureba imizigo Dubayi, urumva, ngakora Dubayi, nkakora impande impande mu gihugu hose, muri South Africa nkajyayo, sibyo? Ndabona ko Mbega impande zose ngakora. Urumva hari nari mfite utumiliyoni dukeya, navugaga mwungurije nka miliyoni 10 ubigiyemo nkazibona. Njyewe ndakubwiza ukuri, nahita ngushyiraho miliyoni 2, nkaguha 12, ukishyura miliyoni 10, ubundi 2 nawe ukabaho neza, ukimerera neza mu minsi mike. Irya banki rero ingene ikora, iri mu mabanki amwe yorohereza abakiriya bayigana, kuko ni banki ushobora no gushyiramo imitahe cyangwa ugashyiramo amahera ukizigama, ukavuga ku rugero runaka cyangwa imyaka iyi n'iyi tuzoyabikuza, wenda uzokwishyurira ishuri umuntu cyangwa uzogira icyo uyakoresheje, mugabo ariko n'inyungu kubera wayizigamye. Iyo ijya banki rero, kugira ku bintu bijyanye na loan n'inguzanyo iki, ni banki nziza iri profitable, kuko inguzanyo yabo inyungu y'inguzanyo uzoriha usanga ari make cyane. Yorohereza abakiriya kugira ngo bayigana ari benshi, cyane cyane yuko ari banki iriko irakura, irondera gukura kugera kuri rwa rugero rw'ayandi mabanki meza. Rero urumva rwose ubigiyemo, kandi urabizi njyewe ndi umunywanyi mwiza. Ndabizi. Ndi umusangira ngendo mwiza. Urumva ubigiyemo nkabona nka miliyoni 10, urumva ngakora business yanjye, nkajya nambutsa ibintu, nkabijyana mu Rwanda, nkabijyana mu Burundi, nkabijyana Kongo. Umva rero, kugira tubigire, banki yacu ikora kuva kuwa gatanu, kuva kuwa mbere gushika kuwa gatanu. Kuwa mbere uzoze, kuko hari ibintu ushaka gusaba loan cyangwa inguzanyo uba usabwa impapuro zimwe na zimwe. Urabyumva ko ata banki kamemeye guha inguzanyo ata kintu werekanye cyangwa ata kintu ufise. Uzoze kuwa mbere kuri banki, hanyuma byose information niho ziri. Genda kwizeza yuko iyo nguzanyo uzoyironka, gusa nawe ukaraba uca ubibona. Iyo banki ndumva ari nziza cyane, ndumva ari nziza cyane. Ni nziza pe, ndabikwijeje, ni nziza. Ijya banki rero ni imwe mu mabanki abakiriya bayo 98% basabye inguzanyo barayironka. Sijo kimwe n'ayandi mabanki usangamo urasaba inguzanyo bakakubwira we ntiwemereye inguzanyo bivanye n'ibi n'ibi canke n'ibi. Banki yacu 98 y'abasabye inguzanyo barayironka, kandi naho uyironka cyangwa ukabitsa amahera, ni banki nziza ataburiganya igira, kuko nko mu gatondo ntiwambuze kuri telefoni, twari twagiye mu kazi, hariho umugabo yabikije amafaranga imyaka irenga 10, ayabikira ko umukobwa wiwe azayakoresha mu kwiga amashuri yisumbuye. Uwo mugabo byarashitse, twe twashitse muri kampani twumvise ngo yaritavye Imana. Gusa ayo mahera, wumve ko mu gatondo amahera yose yabikije ngo yahaye umukobwa wiwe ku mugaragaro, miliyoni 20, atanurupiya n'ijana tukuyemo, byose twayamuhaye. Nicyo gituma hajya abantelefona sinari available, kuko twari mu rugo rw'uwo mugabo, kandi urumva kwitabira telefone mu kazi ntibyemewe. Urumva rero nanjye ngomba kuba umunyamuryango w'iyo banki. Karibu. Kandi Karibu. binaciyemo naba n'umufatanyabikorwa w'iyo banki mukuru. Noneho urumva nkajya nyishoramo ku buryo nanjye umuryango wanjye uzagira amahirwe nk'ayo ngayo, sibyo? Nkazazigamiraho n'abana banjye, kuko Ibyo ni njye byo. mfite projet ndende yo kujya njya Kongo, Dubayi, Rwanda, Ndabyumva. Tanzania, urumva hose nkajyanayo imizigo. Wowe icyo nakubwiye, kuwa mbere wo ushike aho dukorera, hanyuma wuzuze ibisabwa, inguzanyo ndishuwa yuko baza kuyigura, si miliyoni 10. Si kuwa mbere, umva. Ni kuwa mbere. Bakizimba nzahita nkuguriramo ihene, Sawa, tuyibage, tuyirye. Nta Kabisa iyo banki rwose ngomba kuyishyiramo, For sure. business zanjye zose zikajyamo, sibyo? Ntare. Mbo rero ndumva gahunda yari yategurije hano, tuyiganire neza nk'abantu b'abagabo. Ntare. Reka twerekere, sibyo? Ndabona n'amasaha yagiye. Ubundi wowe ni ku wa mbere mu gitondo. Ni ku wa mbere. Saa mufungura? Saa 3 z'agatondo banki irifunga. Saa 3 z'agatondo nzaba nakugezaho kapitse. Ewa. Twerekere mama. Reka Twerekere. tugende nawe. Umva, wowe uri umuntu wanjye buriya mama. Ntari mwana. Uri umuntu wanjye kabisa, kandi ndakwemera mama, wowe tuzabana neza.